Hello, hi everyone. Nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza, ndashimira Imana. Ikaze rero kuri Ladies Link, ikaze kuri video y'uyu munsi. Ndi mu gikoni, ndi mu koza, ni muri weekend rero ndi mu koza ibintu bitandukanye byo mu gikoni. Rero nari ngeze kuri utu dukoresho mureba aha ngaha, ntekereza kutubereka. Wenda ndaza kongera kutubereka neza tumaze koga. Reka mpere kuri aka ngaka kajyana n'aka ndeko mukareba. Aka ngaka kajyamo ubuki. Ni agakoresho keza cyane ushobora gukoresha useriva abantu ubuki, aho kugira ngo usuke mu itasi, usuke mu gikombe cya plastique cyangwa se igikombe icyo ari cyo cyose, urebe usanga ubuki bwagiye bumeneka ku mpande. Aka ngaka kabikora neza, ndaza kubibereka nimara kukoza ndi kugakoresha nk'uko gakora. Aka ngaka nako murabona kanditseho corn oil, ni akita iki? Okay, ni container ijyamo amavuta yo guteka. Aka rero nako nyine gafite ukuntu kongera isuku mu gikoni. Gafite n'akandi kako nkoresha amavuta y'ubwoko bubiri, hajyamo olive oil, gakora nka kakandi. Wenda ndaza kubibereka maze tukoza kameze neza. Akandi kantu ko ntago ngiye kukoza ni aka kantu ni keza pe. Murabizi ko amagi aroroshye kumeneka, rero iyo umaze kuyagura wabishobora ukayaronga, ariko no ku batayaronga ukayashyiramo. Reba gafite utwanya 6 kuri jyewe turampagije, ariko ufite nka famiye nini mukoresha amagi menshi, cyangwa se hari n'utwa 12, nyine hari udufite utu twanya 12. Aka ntago ndi bukozeho, ntago kameze neza. Ubu ngubu murabona hasigayemo amagi 3, andi 3 narayakoresheje. Rero utungutu nashaka kubereka uyu munsi. Yewe nabonye hari icyo twamfashije mu gikoni cyanjye, nawe rero ntawamenya ushobora kugira icyo tugufasha. Ndaza kubereka uko dukoresha tumaze koga. Ibi rero byongeye kubyoza bisanzwe, ndabidemonta. Ibi birafunguka, dore bimeze nk'icupa risanzwe ry'ikirahuri. Hanyuma aka nako kavamo. Ndaza kubereka uko noza kano kantu kameze nk'agaheha kari imbere. Hanyuma n'aka kavamo. Amacupa inyogesha eponge idafite ka kantu kagakobora kugira ngo amacupa adakoboka. Nkoza na rigenzi ryaryo. Aka ni kakandi k'ubuki. Angaka kukoza imbere, onje ntijyamo. Undi hari uturoso tubyozamo imbere, ariko agafite nabwo wiranja. Article 15 hari igihe cyemerwa. Mana yanjye we, aka kantu kankijije induru y'ubuki we. Ubuki w'induru, ariko ni n'induru ukuntu ubuki urabusuka bukameneka, ikirahu wakozamo ikiko bukameneka inyuma ku itasi. Ariko aka ngaka nakabona icyo kibazo cyarakemutse.
nishimye pe. Hanyuma rero twa tuntu tumeze nk'udufilta nk'uduheha ndareka ukuntu njya ntozamo kuko ntabwo imbere wahagera kugira ngo rero nkoze imbere urumva nyine gupiriza bizamukira muri ka kantu k'agaheha shyiramo amazi y'isabune noneho akaba ariyo mpiriza uko rero yapiriza agenda acamo imbere nyine kakamera nk'akiyoza nyine mo imbere narabikoze mbona karacya pe. Rero niyo rero uri kukonyuguza niko ubigenza ubwo ni n'amavuta bonereho mbibereke iyo ushaka kupiriza amavuta sinzi ko mwabibona ariko ya birapiriza nyine bigasohokamo ndetse murebe akangaka urabona sindakoza urabona hari utuntu tw'umuhondo tumeze nk'amavuta ndetse ngashyire murebe hanyuma ya ugapiriza nyine kumwe naberetse pirizamo isabune uba kiragikemutse. Twa dukoresho twacu tumaze kumuka nk'uko mubibona igihe rero gushyiramo ibigomba kujyamo aza kubibereka uko mbikurikiranya. Ibi ni ubuki, aya ni amavuta y'ibigori, aya ni ayo nkoresha nkarangisha, hanyuma aya ni olive oil ushobora kuyakoresha ibintu byinshi bitandukanye ariko ntabwo nyakaranga ndayatekesha ariko yatekesha cyane cyane iyo ntakaranze. Ngiye guhera ku buki akangaka ndagashyiramo maze kusukamo ibaye n'amahire bushiriyemo ngaho rero uri nko gusuka mu itasi ukoresheje iki kintu pe birakumenekana. hanyuma ngapfundikira ikibazo cy'ubuki ubwo aka akantu k'ubuki ko bakagiye ku ruhande. hanyuma amavuta ngiye kubanza ibigori ate nasuka kano kariho cyangwa nanakavanyeho n'umwanya munini. abo nkoresha amavuta menshi aya macupa abiri amara igihe nkayibagirwa pe nyamara n'igihe kirenze ukwezi kugira ngo mubyumve ko nteka amavuta make ashoboka nanone kurya ibiryo bitarimo amavuta byaranyihisha ariko
make. Yego ayo mbere yo gushyiramo amavuta ni ngombwa kureba neza niba amazi yashizemo, kubera ko uvanze amavuta n'amazi byaba bibaye ibindi bindi. Rero ni olive oil, naho ntabwo nshyiramo menshi cyane kugira ngo atameneka, nkunda kugeza nko mu cya kabiri. Ibi rero birarangiye. Iyi ni itasi isanzwe y'icyayi, kugira ngo mubone ahantu gatandukaniye kandi gafasha cyane iyo ugiye gushyiramo ubuki mu cyayi cyawe cyangwa ikindi kintu ugiye kunywa. Uragafata ugakanda kano ko hejuru, urakabona, kandi ko gatuma ubuki bumanuka. Ushobora kugera ku kiko, nashaka kugera ku kiko cyangwa ukagereranya. Urabona ko ubuki buri kujyamo, urabona ko ubuki buri kujyamo neza. Hanyuma iyo urangije, urabona iyo urekuye hano aka iyo utakigakanda gutya, ubuki burahagarara, nta bumeneka pe. Hanyuma ukagasubizamo hano, ariko kubera ko hano hatabura twasigayemo, iyo ubonye kano wenda ubuki butarashiramo, ariko ukabona hano iyi ndiba yako ubuki bwagiyemo ari bwinshi. Urabona nk'ubu ngafashe, nta nubwo bumeneka pe. Ushobora kujojoba kubera ko bwari buri inyuma, ariko ntabwo bumeneka buturutse imbere. Ubujojoba ni ubwarimo hano, kubera ko buba bwaragiye wenda bujyamo nk'uku nguku. Noneho urabona ushaka kugakuramo, ukoza kano k'indiba kugeza wenda igihe buno bushiriyemo, kugira ngo nanone kano atasa nkaho gasa nabi. Ngiyayo nguko ubona ubuki. Amavuta rero, iyo maze gushyiramo amavuta nk'uku, kugira ngo mbe shuwa ko wa muheha w'imbere ninjya guteka utazazanamo amazi, ndabanza ngasipureyinga kugira ngo amavuta aze hejuru. Ngasipureyinge mu gikombe, n'ubundi ni icyo kwerekeraho nashakaga ndabimena. n'ubundi iyo sipureyinze gutya, umeze nk'uri kunyuguza muri wa muheha, kugira ngo amazi yari yagiyemo ndi koza umenye neza ko ashizemo. Nizera ko ubu birangiye, mba ari nako bikoresha Byanze. Hanyuma rero birarangiye. Reka mbereke ukuntu utu tuntu dukora. Nk'uko mubibona, dufite uburyo bubiri bwo gukoreshwa. Ahangaha ni sipureyi. Iyo ushaka gusipureyinga amavuta mu biryo byawe, reka wenda tuvuge uri gukora nka salade cyangwa ahantu hose washaka, cyangwa uri kubekinga ugashaka gusipureyinga amavuta yawe, ukoresha kano. Waba ushaka gusuka ugakoresha kano ko hejuru. Bigenda bite rero?
aka kabuto niko gakontorora ibintu byose. Aha hantu kari iyo kagiye ku ruhande rwo hirya ngo ni spray. Nabikoze n'ubundi mwabibonye ko reka nongere ugasprayinga bituma amavuta yawe atamenagurika ahantu hose, hanyuma ntabwo yaneze kunyanyagiza gutyo. Ubishatse nabyo wabikora ariko spray nayo irakora. Hanyuma iyo ushaka rero gushifitinga kugira ngo uze kubisukika ka kabuto kazana gutya, murabona kano gahise kazamuka. Hanyuma ubwo icyo gihe uba ufunze spray, hanyuma ugasuka amavuta yawe ugasuka amavuta yawe. Niko rero n'akariya gakora kimwe. Iyo amaze rero gushyiramo amavuta muri aya macupa yombi, nzana ya macupa yandi ya plastique cyangwa amacupa nayaguyemo, nkareba nka hano ntabwo bisomeka neza ariko ndeba igihe amavuta azarangirira. Nk'aya ngaya y'ibigori azarangira mu kwa gatatu umwaka utaha. So ndaza rero andikaho yego, kugira ngo ninzajya njya guteka njye menya amavuta ndi gutekesha igihe azarangirira. Hanyuma olive oil nayo azarangira ko ni mu kwa mbere umwaka utaha 2026. iyo muri kubibona kwa mbere 2026. Ni byiza kwandikaho ikintu wakuye mu cyo wakiguriyemo, ukandikaho igihe kizarangirira kugira ngo uzajya ukoresha ibintu byarangiye. Rero utu dukoresho ngiye natuguriye muri Amazon hamwe na ka kandi k'ubuki. Ntabwo ndishoboka ko wenda abantu bari i Kigali bashobora guhahira kuri Amazon ariko basanga binashoboka, ntabwo mbizi. Ariko niyo waba utabasha guhahira kuri Amazon, ntekereza ko ugiye hantu bacuruza ibyombo ukatubereka, cyangwa se bakanaguha n'utumeze nkatwo. Ntabwo ari ngombwa kugura aka ngaka, bashobora wenda kukurangira aho wadukura cyangwa se ukaba wabatuma bakakuzanira. Ntabwo nkunda kuvuga ibiciro kubera ko ibiciro byo biratandukana bitewe n'aho ugura ikintu n'imiterere yacyo. Ko nk'aya macupa hari atagira uburyo bwo gusprayinga, ariko si ngombwa ko usprayinga, ushobora no kugura agasukika gusa. Rero ibiciro byo numva ko atari byo by'ingenzi. Cyiza no kubona ikintu wakareba uburyo wagikoresha iwawe, wabona ari ikintu cyagufasha mu mirimo yawe ya buri munsi, ukaba wagishaka ukakigura. Ngayo nguko rero mu tuntu nashakaga kubereka. Mukomeze mugire umunsi mwiza aho muri hose, muhahe muronke naho utaha. Bye bye.